ibintu byose by'Imana Satani arabipirata ariko ntabwo apirata imbuto. Ayo masezerano rero abantu bizera atuma bayoba bakagira imyizerere itagendeye ku kuri kw'Imana, bakagira imbaraga ariko imbaraga zitari mu kuri, kw'imbaraga zifuzwa ni imbaraga ziri mu kuri. Abantu basenga badasoma Bibiliya bagira imbaraga ariko zitari mu kuri z'ibinyoma, n'abantu basoma Bibiliya badasenga bagira ukuri kutagira imbaraga ngo yihanishe. Ko ntaba ari bapima ngo bashushanye igitangaza cyo gukura umuntu bageze muri serikeye, umuntu araza akakubesha ati uyu yari ikirema ndamusengera, uyu yari impumye ndamusengera, nazure ahubwo wapfuye kuko ni isezerano Yesu yasize. Itangaza biherekeje uwizeye Imana biba byiza, ariko hari igihe twumvise ko hari igihe biherekeza n'utizeye Imana akaba ariho haza kuba ikibazo. Satani nawe pirata bikaherekeza n'utizeye Imana, ariko igize amahirwe bikaguherekeza kandi wizeye Imana birakeneye kuko ari isezerano. Ntabwo ikibazo ari abashidikanya ko bitakiriho, ikibazo ni abavuga ko bikiriho ntibakore ibisa nabyo. Itorero rifite ikibazo cy'aho n'abanyempano ubwabo badakundana. Rero iyo abantu badafite imbuto nta kintu Imana yakwemera kubakoreramo ngo kigaragare. Uw'Imana yabwiye by'ukuri ugasanga ameze neza, uwiganye uwo ugasanga arasabiriza afite imitwe akoresha. Hari uwigana gusenga everyday, gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha, nunanirwa usenga uzaneshwa. Senga nk'uko bisanzwe uyu turi kumwe ni pasiteri Mpazibirego, tugiye gukomezanya n'ubundi adusobanurira ibintu byinshi bitandukanye nk'uko ajya tugezaho amasomo atandukanye, ariyo mpamvu tugiye kwakira pasiteri. Mumeze mute pasiteri? Imana iracyaturinze, turi aho. Nk'uko bisanzwe rero tugiye gutangira dusenga Imana kugira ngo ituragire mu kiganiro tugiye gukora. Ibyo nyankunda kuvuga, hari igihe ibintu tugiye kuvuga ni ibintu bitigeze bibaho, bitazongera no kubaho, tutazi ibyo tugiye wenda ntabwo tuzi ngo turaturuka kuri uno munota tugere kuri uyu nguyu. Ariyo mpamvu hari benshi bari buze kumvamo inyigisho, ibyo turi buze kuvuga byose ni ukugira ngo duhane ibitekerezo byo gutera imbere. None niyo mpamvu tugiye gutangira dusenga nk'ibisanzwe. Pasiteri, wadusengera? Imana turagushimiye, turaguhimbaje, ugize neza uyu mwanya uduhaye kugira ngo tuganire ijambo ryawe, kandi n'ubushake bwawe ko hari abifuza kuribona ntibaribone ntibarihabwe, ariko waduteguriye uyu munsi mwiza kugira ngo tuganire amagambo aturuka mu kanwa kawe. Ku ijambo ryawe rivuga ngo ntabwo umwana w'umuntu azatungwa n'imitsima gusa, ahubwo tuzatungwa n'amagambo aturuka mu kanwa k'Uwiteka. Ni ijambo watugeneye uyu munsi wa none kugira ngo rigere ku mitsima y'ababyumva, kurica no gusenga everyday, abakurikirana bose ribashe guhembura ubugingo bwabo kugeza igihe uzazira, mu izina rya Yesu, amena. Ikaze pasite, noneho ni iki waduteganyirije kuri uno munsi? Nshaka kugira ngo tuganire n'abadukurikira bene data, abatugana bose, ijambo ryitwa kwizera. Kwizera, turasoma ijambo ryanditswe mu Baheburayo igice cya 11 umurongo wa mbere turageza kwa kabiri. Aravuga ngo kwizera ni ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba, kandi ko kuduhamiriza ibyo tutareba ko ari iby'ukuri. Icyatumye aba kera bahamya neza ni uko bari bagufite. Kwizera ni ukumenya udashidikanya. Nuvuga ngo muri iki cyigisho cyacu cyo kwizera turagabamo ingingo zigera kuri esheshatu. Turareba ingingo ya mbere, kwizera ni iki. Ingingo ya kabiri, turareba uburyo butandukanye bwo kwizera. Ingingo ya gatatu, turareba urufatiro rwo kwizera. Ingingo ya kane, turareba ibimenyetso bigumana n'abizera. Ingingo ya gatanu, turareba noneho intwari z'abizera. None ingingo ya gatandatu, turareba iherezo ryo kwizera, tuzizere duhereze ryari. Tunareba n'inzitizi zabyo zatuma bidasohora. Kwizera nk'uko ijambo ry'Imana ritubwira ngo ni ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba, ngo kandi uko kwizera niko kuduhamiriza ko ibyo tutareba ari ukuri. Hari ku murongo wa gatandatu, Abaheburayo 11 murongo wa gatandatu, aravuga ngo ndi kwizera ntibishoboka, kutizera
anezeze imana nuba ngo tutize ntabwo twanezeze imana kwizera ni ikintu cy'ingenzi tugiye kureba kwizera ni iki umugabo yashatse kwigisha umwana we kwizera ashaka kwigisha n'abamukurikira kwizera afata umwana we amushira ku gasongero cy'inzu aravuga ati undebe ise yarahagaze hasi hari nko igihagararo cya metere umunani aravuga ati shangaho simbuka ndagufata umwana ntabwo yarinze gutekereza yarasimbutse asimbutse agwa mu maboko ya se saravuga ati uri igikenya kubera ko utagize ubwoba iriya hose urahangara uremera urasimbuka iyo ntagufata sukancika yari kugenda gute ati burya nasimbutse nzi ko ndi mu maboko yawe ntabwo nzi ko nanasimbutse ahubwo nimvaga mu maboko yawe ibyo nakoze byose byaje hanyuma kwizera rero ni ukumenya udashidikanye nubwo ibintu bitaraba ariko ukumva ko byicaye ukumva ko byabaye ngo nta nibyo biduhamiriza ko n'ibyo tutareba byose ngo bibaye ukuri kandi tutabireba kwizera rero ni ikintu kubyumva biragoye kwizera ni igice kimwe mu ngingo z'agakiza agakiza ariyo ngingo ya doctrine aravuga ngo kwizera uwizera wese azakizwa ariko utizera azacirwaho iteka noneho aravuga ngo niwatuza akanwa kawe ko Yesu Kristo ari umwami kandi ngo ukizera mu mutima we ko Imana yamuzuye mu bapfuye ngo uzakizwa kwizera rero ni igice kimwe cy'inyigisho zitwa agakiza tugiye kureba noneho ibice byo kwizera bigize kwizera bitandukanye ni ibice bitatu ngo hari abizera bitwa kwizera ibintu hari abizera kwizera ibitangaza hakaba n'abizera kwizera kw'agakiza izo mpamvu bigaho mu gatatu baba ngo hari ukwizera gusanzwe hakaba kwizera kw'ibitangaza hakaba kwizera kw'agakiza kwizera gusanzwe ni ukwa buri wese abantu bose barizera burya nubwo icyerekezo cy'imyizerere yaba atari kimwe ariko umuntu yigisha abana ari kugira ngo bazagire ubuzima bwiza ibyo ni ukwizera iyo umuntu yubaka inzu abatekereza ko azayituramo ko ni ukwizera kandi ushobora gupfa utarayuzuza nkuko n'abana biga bakarangiza ukabashoraho amafaranga uri n'umupagani ariko bagapfa batagukoreye cyangwa bagapfa batanayarangije nk'uko wabyifuzaga ariko wizeraga ko bizaba umunara w'ibabere itangiriye igice cya cumi na kimwe abantu baratekereje baravuga batari ko uwakwiyubakira inzu ndende y'amatafari ikagera ku ijuru bashaka amatafari barayabumba batangira kubaka barazamura noneho iba ndende cyane kuko bari kuvuga ngo tuzibakira inzu ndende kugira ngo twiyubakire izina ariko Imana ibibonye mu bwibone ijambo ry'Imana ravuga ngo Imana imanuka no kureba iyo nzu iyo nyubako biravuga ngo aba bantu ubwo bavuga ururimi rumwe bagakoresha amagambo amwe kandi bakaba bahuriye ku mugambi umwe ntacyo bazakora ngo kibananire ijambo ry'Imana ravuga ngo ibayobya ibanyuranya indimi babura icyo bakora wa munara ntiwuzura na bugingo n'uri mu gihugu cy'i Babuloni aho bita Tour de Babel umunara w'ibabere uracariho na bugingo n'u vestige yawo urahari ni ukuvuga ngo bashatse kuyizamura Imana ibabona mu bwibone kuko na Satani yashatse kuzamura intebe ye kandi iyo umuntu ashaka kuzamura umunara baravuze ubwabo ngo bashaka kubaka inzu ndende y'amatafari ngo igere mu ijuru ubwo hari hari mu bwibone kuko bari bazi ko Imana iba mu ijuru ariho bayishakira cyane cyane nubwo ibera hose icyarimwe baravuga bati wenda niyo dushaka kureba ntizature mu ijuru yonyine ubwibone bwari mu mitima yabo bwo gushaka kuzamura ikintu kiragera ku ijuru Imana ibayobya indimi noneho rero kwizera gusanzwe ni uko kwizera ibintu utareba ariko kumva ko uzabisohoza rimwe ntibisohore hakaba kwizera kwa kabiri kw'impano Imana yatanze impano mu buryo butandukanye kandi umwuka wera zigaba uko yishakiye mu Bakorinto ba mbere ibice ni cumi na bibiri umurongo wa munani kugeza kwa cumi n'umwe aravuga ngo bamwe yabahaye impano y'ubwenge abandi baha impano yo kumenya abandi baha impano yo kurondora abandi baha impano yo gukora ibitangaza abandi baha impano yo gusengera abarwayi abandi baha impano yo kwizera aho ngaho impano yo kwizera abandi baha impano yo guhanura abandi baha impano yo kuvuga indimi
abandi bayimpano yo gusobanura indimi ngo ari ku mwuka wera uzigabangwa zigaba uko yishakiye agabira buri wese ubanga izo mpano ziratandukanye akabamo iyo kwizera uko kwizera rero uko ibitangaza ntabwo ariko kwizera gukiza turavuga kuri ni ukwizera kw'ibitangaza ushobora kugira impano yo gusengera abarwayi bagakira ariko Imana itakuza nkuko muri Matayo ibice birindwi umurongo wa 22 kugeza 23 havuga haravuga ngo benshi bazambaza kuri uyu munsi bati mwami mwami ntitwahanuraga mu izina ryawe mwami ntitwakoraga ibitangaza bikomeye mu izina ryawe mwami ntitwirukanaga abadayimoni mu izina ryawe ngo nibwo nzaberurira nti mwumve imbere mwankozi bimwe sinigeze kubamenya bisobanura ngo ibyo bitangaza byo bishobora kuza ku bantu ariko kuko atari imbuto z'umwuga abantu bakabikora akabisohoza kandi Imana itabazi ngo barabikora bakabikora bafite ubwibone batagira urukundo hagati yabo noneho bigasohora bigakoreka ariko Imana itabibona itabizi irabibona ko Imana ireba byose ariko ntibyagaciro bitewe n'intego bafite mu mitima yabo none se Pastor ubwo aba barabikoraga izo mbaraga zabi bakoreshaga zibarizi ni ukuvuga ngo Abakorinto ba kabiri ibice 11 umurongo wa 14 aravuga ngo Satani ni marayika w'umwijima aravuga ngo si igitangaza ko ashobora kwigira nka marayika w'umucyo ntabwo ari igitangaza kugira ngo n'abakorera Satani nabo babashe kwihindura nk'abakora nk'abagaburiye ibyo gukiranuka ariko iherezo ryabo rizabana n'imirimo yabo ni ukuvuga ngo kwigana imirimo y'ibitangaza na Farawo yariganye arabikora biraba kandi byari bigenewe Imana ariko kuko Satani azi kwigandaga pirata ibyo Imana yakoze arasadisha nabyo ariko abatazi Imana neza bakabyizera bakagira ngo ubwo nibyo ariko Yesu yaravuze ngo ntimukarebe iriya bitangaza gusa ahubwo muzabamenyera ku mbuto zabo ndavuga kwizera niba hari ukwizera kwintu kw'Imana akaba ari ya mpano n'ubundi ivugwa muri ibyo byanditswe ubwo ya mpano yahawe n'Imana akazajya akora ibyo bintu kubera ari impano ariko adakiranuka za mbaraga ziba zamukoresha zatumye nyine uko kwizera kugira ikintu gukora yego nizihe kandi atakiri kwemera ariko cyagiye Imana izavuga ngo mwumve imbere sinigeze kubamenya kandi barakoraga ibitangaza babikoreshejwe n'impano navuga ya mwuka wera bari bafite impano bahawe ariko bakagera aho bakabikora badakiranuka urabona iyo umuntu ahawe impano hari ikigomba kubagarira impano agomba kugira agomba kwera imbuto abantu benshi baba bahabwa impano ntibera imbuto urabona igiti iyo gihagaze kigira amashami atoshye n'amashami yumye ku bantu bifuza inkwi bakazamuka bakurira bakamanura y'amashami yumye bakayajyana bakayakoresha ashaka igiti kigasigara kandi ya shami ryumye ryari riri ku muzabibu noneho ntiwarihakanya ngo si iry'uwo muzabibu oya ariko ya mashami atoshye akera imbuto none ijambo ry'Imana rikaba ngo ryandi ryumye kuko ritagira akamaro riracibwa rigatabwa rigatabwa mu muriro noneho n'abari muri Yesu bahawe impano koko ariko kuko badashaka kwera imbuto babera nka rya shami ryumye riri ku muzabibu none iherezo ryabo ijambo ry'Imana rivuga ngo rizahwana n'imirimo yabo sinigeze kubamenya ni ukuvuga ngo kuko batera imbuto Yesu yaravuze ngo ninje muzabibu ukuri namwe muri amashami uguma muri njye nanjye nkaguma muri niwera imbuto ariko ishami ritera imbuto riracibwa rigatabwa ariko iryera imbuto ngo ryaganya amage yaryo rikarushaho kwera nyinshi ubwo rero hari amashami yumye ari ku giti ku muzabibu n'amashami atoshye yose akaba ari ay'icyo giti no muri Yesu rero harimo abantu batera imbuto ariko bakaba bari muri Yesu noneho rero kuko bamufiteho uburenganzira ariko nta ruhererekanye rw'amazi y'ubugingo ari muri Yesu hagati nabo kuko igiti umunwa w'igiti ni imizi ya mizi igakamura amazi ikanyunyusa amazi ava mu butaka ya mazi akazamuka muri cya giti akagenda akagaburira cya giti cyose na ya mashami ariko kubera cyo amazi ava mu butaka azamuka mu giti hakaba ishami y'amazi atinjiramo ikuma ni ukuvuga ngo kuko ritemera kwera imbuto ruvuga ngo ya mazi agaburira ayemera kwera imbuto no muri Kristo naho ni uko abantu benshi barakizwa ariko ntibemere noneho kwera imbuto
kandi bakaguma muri Yesu rikabiteraniro ryuzuye abantu ariko abera imbuto ari bake. Nanjye niyo mpamvu nyine icyo kibazo nyine nari mfite ni ukuvuga ngo babantu batera imbuto barakomeza n'ubundi za mpano zikababaho nkuko zababayemo. Ubwo urumva itaba ikibazo bya bini noneho bituma bera izo mbuto niba ari abakiza indwara. Ubwo urumva ntabwo bari bukoresha za mbaraga tuvuga za Satani. Ya barakoresha za mbaraga yabahaye ariko Imana ntizazihembera kuko batazikoresheje nk'abera nk'uko biri kandi zigakomeza zigakora noneho bagahinduka nk'ikintu cyitwa ikiraro. Urabona Inyabugogo hari umuntu uvuga ngo turagiye hasigaye umuntu umwe muri bisi kandi tugiye Inyanza. Noneho bazi uri kwiruka uri kugira ngo bari kugusiga ugasanga uri uwa kabiri akongera akavamo akajanza ati hasigaye umuntu umwe niwe utihuse turagusize birakurangiranye ukagira ngo nibyo wazi uri kwiruka ugasanga uri uwa gatatu kugeza igihe aruziriza ya modoka ari kuvuga ngo turagusize kandi tugiye Inyanza ukaza gutangara ya modoka igiye Inyanza atanagiyeyo agatangira akazi ku yindi modoka. Nubwo ngo hari abantu bari mu itorero bameze nk'ibiraro byo kwambutsa ariko byo ntibivaho biri. Ni ukuvuga ngo Imana hari igihe ikurekera impano mu buryo bukurikira ababwirwa ijambo ryayo ntacu bapfa n'Imana. None niba ufite impano ihaza abantu kandi akaba ari yo nyir'ibyaha nirigukuramo kwirabihanye bariya kandi ntacu bakoze wikarikurekera ngo bakomeze bagaburirwe ariko utazavaho uri. Ni ukuvuga ngo bo nta cyaha bakoze baje kumva ijambo ry'Imana wowe bagaburira wakoze icyaha Imana rero ikarimurekera ngo igaburire bariya kubw'impuhwe ariko weho umere nk'ikiraro kibagaburira ariko kitazavaho kiri ni nka rya shami rero riri ku muzabibu utahakanya ngo si iry'uwo muzabibu kandi ritera imbuto. Icyo gihe rero nta bugingo ariko imirimo irakoreka na nizo mpamvu abantu benshi bakora umurimo w'Imana batera imbuto. Yesu aravuga ngo tuzabamenyera kuko tuzaba Matayo 7:20. Hari abantu rero bahawe iyo mpano yo kwizera ariko bakaba batizera Yesu kandi bagakora ibitangaza. Noneho rero ukwizera kwa gatatu ni kuriya kwizera iby'agakiza bitareba ngo umuntu ni umunyempano bitareba ngo umuntu yakoze ibitangaza aho gukobera ko Yesu Kristo ari umwami kandi ukizera mu mutima we ko Imana yamuzuye mu bapfuye ugakizwa nk'uko Imana yakunze abari mu isi bose ngo byatumye itanga umwana w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Nubwo ngo uko kwizera gukiza gutanga agakiza ntabwo kugendera n'uko impano bibanye byaba byiza umuntu afite impano yo kwizera kandi akizera byaba byiza ariko kenshi ubona abantu bafite ibyo bitangaza batizera Imana abandi bakagira kwizera kurarikira ibintu kukabikora bagakora imishinga igasohora kandi batizera Imana kandi bazi ko ari itanga n'ubuzima butuma bikora ariko akaba umupagani akubaka inzu izamara imyaka 200 kandi akumva ko izasohora Imana ikamwemerera kuzura kuko abyizeye. Ese pasiteri ngadutanye ngundukanyiriza iki kintu hari abapasiteri reka niyo kwita abapasiteri hari amadini atandukanye kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo mu minsi y'imperuka hari abazaza biyitirira izina ryanjye banakora yewe n'ibitangaza bafite n'ibyo bimenyetso. Tuzatandukanyiriza he umuntu ufite kwizera ariko umeze nk'umukozi Imana ikoresha nk'umukozi kugira ngo agire abagaburira ari muri baba ndi bazabwirwa ngo sinigeze nkumenya. Tugatandukanyiriza he uwo muntu na wa wundi ukoreshwa n'imyuka mibi wenda reka mbyite gutyo ariko abyitirira Imana wenda akaba anakora niyo mirimo yindi ariko ari imyuka mibi mukoresha ubwo twabitandukanyiriza he? Icya mbere nyaniriya ijambo Yesu yavuze ibintu byose by'Imana Satani arabipirata ariko ntabwo apirata imbuto. Nesubwo wa wundi ukoreshwa wa wundi ufite imbaraga zimukoresha abaye yiganye kuko hari ibintu sigende ba pasteur ugasanga umuntu ashinze wenda tuvuge niba nabyita itorero idini uko babyita agahita atangira gufata itangazamakuru cyane nyine urumva amakamera akahamagara abantu kuko hari nk'umuntu ugiye wigeze kumbwira ngo arashaka umunyamakuru. Namaze se umunyamakuru wo gukora iki ngo umunyamakuru baza kujyana ahantu agiye kujya gufasha yari umuntu ufite itorero runaka urumva niba agiye kujya gufasha akajyana umunyamakuru ni ukugira ngo ibintu agiye gukora
abantu baze kubibona ko yabikoze bigere ku bantu benshi ubwo urumva ni kwa gupirata nanone za kwa gufasha na za mbuto tujya tuvuga none ubwo najya kubikora ndabyumva umuntu ubikorewe wewe nta kibazo na kimwe afite ariko noneho ubusanzwe atajyanye n'iryo tangaza makuru akaba bikorera wenda yiyitiranya n'uwo n'abantu bakora iby'Imana agatanga na bya bintu yewe bagafasha abantu bigaragara ko yafashije abantu ariko mu byukuri ari umugambi wa Satani ego noneho rero iyo ari imyuka itatu ikora muri icyo gihe hari umwuka w'Imana akaba n'umwuka w'umuntu akaba n'umwuka w'abadayimoni buri mwuka mba daimoni umenye umwuka w'Imana n'umwuka w'Imana umenye umwuka w'abadayimoni umukristo rero ufite umwuka w'Imana arakurondora agabati wowe ntabwo ari umwuka w'Imana bavuga gaceceka nabimenye akagucecekesha nizo mpamvu umwuka w'uburondozi wari ingenzi mu itorero cyane uravuga mu ijwi rya Satani akakurondora uvuga mu ryo y'Imana akavuga ati ibyo nibyo byo ijwi ry'umuntu byo ikora gahunda sinangombwa ngo babirondore ariko iyo wabyivugisha ushake inyungu nabwo barakurondora icya mbere ni ubango ibyo Imana bihoraho ibyo kwigana bya Satani ntibihoraho ntabwo bihoraho ijambo ry'Imana rirabivuga ni ubango niba ibi bintu muzibukire aba bantu byavuzwe n'umuntu witwa Yuda ni ukuvuga ngo umwigisha amategeko yaravuze ati niba ibi bintu aba bantu bakora ni ibyakoze n'intumwa gatanu umurongo wa 37 kugeza 39 niba ibi bintu bakora biva ku Mana muzibukire kwica intumwa mukarengane niba biva ku Mana ntimuzabishobora ariko niba ari iby'abantu bizashira hari uwitwa Yuda n'uwitwa Tewuda bari bazanye ibitero by'abantu barabagomesha ijambo ry'Imana riravuga ngo hahise bishe uwabitezanye abantu baratatana Tewuda n'abamwiganye bamwishe abantu baratatana noneho Gamaliyeli aravuga ati muzibukira abo bantu bitagaragara ko muri kurwanya Imana kuko ejo bundi Yuda yateranije ikoraniro ry'abantu benshi abashuka bigisha baramwica abantu baratatana Tewuda na baramwigana akora igiteraniro ry'abantu benshi baramwica abantu baratatana niba rero ari iby'Imana bizagumaho niba ari iby'abantu bizashira mutanabirwanyije ariko mwirinde bitagaragara ko murwanya Imana ni ukuvuga ngo ibya Satani biba ari iby'igihe gito arabipirata bigasa n'iby'Imana ariko bikaba ari iby'igihe gito kandi noneho rero babandi bapirata kuko badapirata imbuto bakabinyekana hakaba n'umwuka w'uburondozi ubatandukanya nk'uko umwuka wa Satani amenya uw'Imana noneho rero ubwo buryo butatu bwo kwizera burahari mu bantu kwizera gusanzwe ni ukwa bose bita foi naturelle hakaba na foi miraculeuse y'impano hakaba na foi salvatrice y'agakiza abantu bakijijwe nibwo buryo butatu ingingo ya gatatu rero urufatiro rwo kwizera ntabwo wakwizera utumvise ijambo kandi abaroma 10:17 aravuga ngo kwizera kuva ku byo twumva kandi ibyo twumva biva mu ijambo rya Kristo kandi ku murongo waho wa 14 aravuga ngo mbe bakwizera bate ntawe ababwirije babwirizwa bate ntawe gutumwa wabonetse ni ukuvuga ngo kuba hari uwagiye akababwiriza mu ijambo ry'Imana niho hava kwizera none rya jambo ry'Imana rigahinduka urufatiro rwo kwizera abantu rero bizeye babonye ibitangaza batandukanye n'abizeye bumvise ijambo baratandukanye hari igihe ukora igitangaza bavuga ngo turakwemeye ariko hari n'igihe umusomera ijambo bakavuga ngo turemeye kuko cya gitangaza wa mugana we udafite impano y'uburondozi kikaba kitari icy'Imana ahubwo ari cya kindi cyo kwica Pilato ubimenye ugasanga ni uruvangitiranye rw'ubuyobe bakagira imbaraga z'ubuyobe kuko igitangaza kitavuye ku Mana ahubwo cyavuye kwigana kwa Satani mese pasite gatubwiye umuntu wizeye kuko abonye iki gitangaza yego undi akaba yizeye kuko abwiwe ijambo yego ubwo uba ufite gukomera wenda mu ufite gukomera kuko ijambo ryo ridahinduka ni iby'abantu birahinduka
ariko ijambo ntirihinduka ashobora kuza tumwe kuko aje kukubesha cyangwa aje kubesha itore kubera ko bamugana usanga twebwe nkina reka mvuge nkina muri Afrika ego kundabize iki abari kiganiro kizarebwa n'abandi bantu nabo hanze twebwe umuntu nibaje akavuga ngo ubonye imodoka ego kuko imodoka iri mu byifuzo twebwe wenda dufite inzozi zo kuzatunga mwakira n'amashyi tubyitanga igitangaza bikaba byatumujya no mu rusengero utari usanzwe ujyamo kuko yakubwiye muzabona imodoka ariko ibyo bintu bibwiye umuntu uba hanze kuko niba ufite igihumbi wenda tuvuge cy'idolari ngo ni miliyoni imwe ubutunga imodoka kandi nziza bo ntabwo babifata nk'igitangaza bishatse kuvuga ngo cya kintu yabwiwe yafashe nk'igitangaza kiba gifite imbaraga nkeya kuko naza kumenya ko hanze kubona imodoka byoroshye azava mu byizere oya ntahimbuka akavaka aja hanze azasanga yari yarize azabona ko bamubeshye yego ariko wondo wabwiwe ijambo nagereye n'ubundi azasanga ryo ryajambo ridahinduka ryajambo ridahinduka nizo mpamvu abantu benshi bagendera ku masezerano ntibagendera ku ijambo niho ubuyobe bw'itorero buri akavuga ati ngiye hariya kuko bigeze bambwira ko umugabo wanjye agiye kunyanga nsanga ari byo akaba ari icyo agenderaho ariko nta jambo agenderaho rizahoraho kandi wa mugabo umwanga wenda azahinduka abe mwiza ntawe ubizi none akaba ari agira urufatiro basabwo ntabwo wazadutegurira ikiganiro kijyanye n'ubuyobe bw'amatorero cyangwa se abakristo bw'iki gihe tuzagikoraho gifite wenda inuza ya maepisode menshi tuzagikoraho kuko hari ubuyobe bwinshi cyane nyine abantu bitiranya bitewe ibyo bakuze reka mvuge twakuze twumva ibyo twabwiriwe wenda na basogokuru bacu tugasanga barasenga nabo babigenderaho barinda wenda bava ahangaha natwe turakomeza tubigenderaho nyamara mu by'ukuri atari ibintu byo gukomeza kugendera ayo masezerano rero abantu bizera atuma bayoba bakagira imyizerere itagendeye ku kuri kw'Imana bakagira imbaraga ariko imbaraga zitari mu kuri kw'imbaraga zifuzwa ni imbaraga ziri mu kuri abantu basenga badasoma bibiliya bagira imbaraga ariko zitari mu kuri z'ibinyoma n'abantu basoma bibiliya badasenga bagira ukuri kutagira imbaraga ngo yihanishe byose rero birakenerage kugira ngo usenge ariko ugendera ku ijambo ry'Imana ridahinduka kuko nabyo byahumetswe n'Imana noneho rero ni ukubanga urufatiro rwo kwizera ni ijambo icyo wizeye ukabasha kugihamisha ijambo ryawe narizo mpamvu y'ubwiriza wati na bibiliya irabivuga uba ufite urufatiro rw'ijambo ry'Imana kuko ntabwo twibwiriza ubwacu ahubwo tubwiriza Kristo abandi ngo ugende uruvuga ngo njyewe ngo nari igitangaza ngo nakoraga ibitahuya vuga icy'Imana yagutumye mu ijambo ryayo kuko wakoraga ibitangaza ariko ntibabikoraga bahari wagendera kuri iyo jambo kw'abakirisitu barenga miliyoni icumi basenga Imana kandi bemera ibitangaza bakavuga ko bafite imbaraga z'umwuka wera ni bande bakuye umuntu muri serike kuva itorero ry'intumwa ryaje mu nzu kandi pasito wamugane hari ikintu tujya tureba hari nk'amatorero njya mbona hanze tuvuze kuri iki kintu cyo kwizera kuri iyo ngingo ya gatatu tutagiye ku ruhande ugasanga umuntu akoresheje niba nabyita nk'igiterane cyangwa se ukabona abantu baje muri stade ahantu hanini cyane ukajya kubona agize ukuboko arakurambuye igihiriri cy'abantu ukabona kikubise hasi afite imijyi yafuye muri Nigeria bagurisha izo figiye bafite imijyi ubwo bakoresha kugira ngo ukajya kubona abantu bose bararambaraye aya muri kiganza mu kabwa kandi ashobora kubwiza sitade atagira amiko ku mbaraga za yampigi yakenyereye bishatse kuvuga rero haba hakenewe umwuka w'uburondozi cyane oya ni ukuvuga ngo ko nta bari bapima ngo bashushanye igitangaza cyo gukura umuntu bageze muri serikeye umuntu araza akakubesha ati uyu yari ikirema ndamusengera uyu yari impumyi ndamusengera nazure ahubwo wapfuye kuko ni isezerano Yesu yasize Yesu yaravuze ngo uzanyizera azakora imirimo nakoreye mu isi kandi azakora n'iyiruta kuko njya kwa data nibakore no kuzura kuko nawe yazuye na Petero arazura na Pawulo arazura bigaragare ko noneho bafite urufatiro noneho rero kwizera urufatiro ni ijambo ry'Imana icyo ukoze cyose kikagendera ku ijambo kikagera ku ijambo kitazahinduka ko Petero yaravuze igice cya mbere umurongo wa 24 ngo abantu bose bameze nk'ibyatsi ngo n'ubwiza bwabo bumeze nk'uburabyo bw'ibyatsi ibyatsi biruma uburabyo bugahunguka ngo ariko ijambo ry'Imana rizahoraho iteka ryose ntabwo rihinduka noneho rero tugiye kureba ingingo ya 4 ibimenyetso bigumana n'abizera Mariko igice cya 16 umurongo wa 15 kugeza kwa 17 haravuga ngo uwizera akabatizwa azakizwa
ariko utinzera azacirwa kwiteka ngo hari ibimenyetso bigumana n'abizera ngo bazirukana abadayimoni bazarambika ibiganza ku barwayi bazafata inzoka bazanywa n'ikintu cica bazavuga indimi ibyo byose bazabishobozwa kubwo kwizera uwizera akabatizwa azakizwa ariko utizera azacirwa kwiteka uko gucirwa kwiteka nuko ari ukwizera gukiza noneho rero byabitangaza biherekeje uwizeye Imana biba byiza ariko hari igihe twumvise ko hari igihe biherekeza n'utizeye Imana akaba ariho haza kugukiba Satani na Pilato bikaherekeza n'utizeye Imana ariko igize amahirwe bikaguherekeza kandi wizeye Imana birakeneye kuko ari isezerano uwizeye wese akabatizwa azakizwa n'ibimenyetso bizamuherekeza nk'ibi bazirukana abadayimoni mu izina ryanjye bazakora ibitangaza mu izina ryanjye bazarambura ibiganza ku barwayi mu izina ryanjye bazafata inzoka mu izina ryanjye bazanywa n'ikintu cyica nk'uburozi ntacyo kizabatwara ibyo byari bikwiriye guherekeza abantu koko bizeye kuko na Kristo nawe byari bimuherekeje nese hari ikibazo ngenge ngira ko hari abantu noneho se nabo bagendera kuri Bibiliya yera batemera ibyo biherekeza kwizera ugasanga wenda hari abantu batajya bemera yuko muri iki gihe cyo hari umwuka wera ugasanga niba hari wenda hari nk'amatorero amwe namwe ubona wenda umuntu wuzuye umwuka wera ubunyine bikagaragara cyane cyane nk'abantu basigaye babatunga amakamera none ugasanga ba bantu batemera umwuka wera kandi basoma Bibiliya niba ubwo wenda ariho babivana simbizo uraza kudusobanurira ugasanga barimo kunavuga ngo gucira imanza gucira urubanza bawe ni wa muntu wuzuye umwuka ukavuga bati biriya bintu byarangiranye n'intumwa kera iki gihe turimo ngo ntago bikwiriye ibyo bintu bivuga iki birahari usomye muri Yakobo 5 umurongo wa 15 na 16 haravuga ngo isengesho ryo kwizera rirakiza ariko muri Mariko 9:23 haravuga ngo byose bishobokera uwizeye ntabwo ikibazo ari abashidikanya kubitakiriho ikibazo ni abavuga ko bikiriho ntibakore ibisa nabyo ngira dusubire bako ka nuvuga ngo hari abantu bavuga ngo biriya bitangaza byabayeho ariko bishirana n'itorero ry'intumwa birahagarara aho ndavuga ati Yesu ko yari arejo ni kwa ari umunsi wa none ni kwa azahoraho iteka ryose Abaheburayo 12:8 noneho rero babandi bavuga ati byarangira igihe cy'intumwa hari ikimenyetso Yesu yazuye Lazaro Petero azura Dorcas Pawulo azura utuko kandi Yesu yari yaragiye iyo ni itorero ry'intumwa ko mutagikora nk'ibya Petero na Pawulo kandi muvuga ngo itorero ntiryahindutse ubwo nyine nanjye nicyo nibaza ubwo ba bandi babihakana n'uwo bagendera kuri bakaba bagendeye aho bakaba bati Pawulo yarazuwe ko mutazura Petero yarazuwe ko mutazura kandi ari isezerano ngo muzakora ibitangaza imirimo Yesu yakoze kandi muzakora niyiruta kuko njya kwa Data kuki mutabikora noneho rero babandi bavuga ati uko yari arejo ni kwa ari umunsi wa none akaba ariho abaye sheke hariyaho harabahakana ku mugaragaro ariko na hano naho hahakana mu buryo buziguye aho bavuga ngo Yesu ntahinduka kuki none udakora iyo mirimo ya Yesu kandi yarayigusezeraniye kubera iki abakristo bizeye ari miliyoni abantu bapfa upfuye wese agashingurwa ntiyagira uvuga ngo hari icyo Imana ivuze kuri uyo muntu memuretse sipasita ubuse wasanga hari aho byabaye wenda kuki bakivuga Petero iyo habaho byabaye baba baratuje bakaruhura Petero na Pawulo bakajya kurawo narinzi ko ba bantu nyakunda kumva cyane nk'abanyanijeriya bahari ibintu byinshi bumva bavuga bakoze ntanze ko nk'icyo nacyo ari giye ushobora gusanga bari yabo impigi iyo bibi by'Imana bari kuza bakavuga nk'uko Petero na Pawulo bavugwa ariko noneho rero si uko bitakoreka ngo abantu be bazuru apfuye abantu bamuzura bujuje iby'Imana isaba ariko itorero rifite ikibazo cyaho n'abanyempano ubwabo badakundana rero iyo abantu badafite imbuto nta kintu Imana yakwemera kubakoreramo ngo kigaragare cyemeza abantu kuko badafite imbuto uzarebe nko mu itorero ry'iki gihe nta muhanuzi wishimira undi muhanuzi ngo amusange amubaze uko bahanura cyangwa uko abona iby'Imana ahubwo barapingana bagasa n'abahanganye umwe agarashaka kwereka abantu ko ari urutwite nicyo kibazo n'abavuga ubutumwa bibirangirire usanga abapasiteri benshi batabishimira
kubera bavuga ngo barimenyekanisha kurusha abagira amatorero. Rero uko kutumvikana ubwako gutuma Imana idasoza imirimo yabo muri bo, ariko Imana ni ya ihinduka no kuzura wapfuye yazuka, ariko kuba za mbuto zikwiriye abihaniye zitagaragara ku bafite impano bigatuma wa mugambi udasohorera kuri bo. Na wundi birahari none ugasanga babandi batemera ko Imana ikora batsinze. Baratsinda baravuga bati ngaho niba tuvuga ko ibitangaza n'ibimenyetso byabaye mu gihe cy'itorero ry'intumwa kubu ngubu bitakiriho, kuki none mutabikora? Bati turabikora, dusengera abarwayi batoya, mwisengera abarwayi gusa bishobora kuba ubwumvikane. Bati uvuge ngo ninjye wagusengeye kandi utarigeze urema. Wabugari muri iki gihe aho piratage nyinshi kuko hasigaye hari amakamera noneho umuntu ashobora gukina ikintu kimeze nka sene nk'amateatre akinamisha. Ati niko navutse, nawe ukaza ukamusengera akaba arahagurutse ngo mwereke abantu, ariko atarigeze arwara. Nasaba mugani nanjye hari ikibazo njye hari abantu benshi njye mbona ku mateleviziyo, hari abo baba basengeye ako nyine si wenda nuko wenda ntawe nziranye nawe niba afite imbaraga z'Imana. Kuki mu myaka irenga ijana batasengera umuntu uri muri serikeye ngo avemo? Yandikwe ngo itorero kanaka rya Restoration Church ngo yarari muri serikeye ngaba batemwe bari barangije kurira nimva ngiyi twari twayiguze, ariko cyangwa twari twarangije kumushiramo umuntu araza ati bimuretse ari Imana ivuze akamusengera akabavuyemo. Ako hari ibintu maze iminsi mbona ku makuru nkumva ngo bari bagiye gushyingura umuntu ako hatarimo ibintu by'amadini n'iyobokamana ngo bagiye kumushyingura baza gusanga ni muzima. Iyo ni maji cyangwa n'ubwoko bw'uburwayi aba yarafite kuba batamenye neza kumwuka wavuye, kuko abantu baja muri koma bagaceceka. Bivuze ko ubwo rero hari abantu dushyingura bari bazima mbo bashobora kuja muri koma bagaceceka. Byari byiza ngo igituma bavuga ngo moruge ni ingenzi abanze kunyura muri moruge kugira ngo dogiteri noneho nyirabyo uziko yavuyemo umwuka cyangwa akamenya n'icyamwishe abanza arebe. Mwe gupfa gushingura gusa ubwo danyure kuri moruge. Iyo ni ingingo ya kane twa turiho. Ni ingingo ya kane y'ibimenyetso bigumana n'abizera. Ingingo ya gatanu rero ni intwari z'abizera. Twavuga nka Aburahamu na Mose. Muri ijambo ry'Imana Abaheburayo ibice 11:24 kugeza 26 haravuga ngo kwizera niko kwatumye Mose amaze gukura yanga kwitwa umuhungu w'umukobwa wa Farawo. Amaze gukura ahubwo ahitamo kurenganywa n'ubwoko bw'Imana ngo aburutisha kubara igihe gito cy'umunezero w'ibyaha ngo kuko atekereje ko gutukwa bamuhora Kristo ngo arabutunze urutu rw'abanyegiputa bose ngo kuko atumbiraga ingororano agiye kuzahabwa. Bisobanura ngo kwizera ni ukugira icyo uha agaciro kuruta icyo ufite. Kwizera ni ukugira ikindi uha agaciro utareba kuruta icyo ufite. Nuwa ukavuga uti ibi ndabifite ariko hari ibiruta ibi. Icyatumaga rero itorero ry'intumwa rikomezwa no kwizera ni uko Yohana na Pawulo iyo bajaga mu iyerekwa bajaga mu ijuru kwerekwa yagera mu ijuru akareba ubwiza bwaho. Yohana akavuga ati mbona ijuru rishya, mbona intebe isinja, mbona umwami Imana yicaye ku ntebe y'icubahiro, mbona bera bahagaze imbere ye, noneho mbona umwana w'intama iburyo bwase, noneho mbona ubwiza bw'ijuru. Noneho yamara kubibona mu iyerekwa ariko atavuye aho ari kubwo kwerekwa agatesha agaciro iby'isi kuko ahifuza. Pawulo akavuga ati nzi umuntu wazamuwe agera mu ijuru rya gatatu. Niba ari mu mwuka simbizi, niba ari mu mubiri simbizi, cyo nzibizi Imana. Hahise imyaka 14 kuba none hakubita akajisho mu iyerekwa akabona ubwiza bwaho akanga kuzahahomba kubera inyungu z'isi, nibwo ashoboraga gufutura ngo ibyarindamu yanjye nabitekereje ko ari igihombo kubwo kuronka biriya Kristo. Nibyari inyungu nabitekereje ko ari igihombo kubwo ubutunzi butagira akagero aribwo kuronka Kristo, ngo kubwo natekereje ibyanjye byose ndetse mbibona ko ari amase kugira ngo mbone Kristo. Igituma yarabashaka kugereranya atyo ni uko yabaga yarahageze akabona ubwiza bwaho akabona ari aho atari aho guhomba.
naho uyu munsi wa none ibwo umuntu uti ijambo ry'Imana ravuga ngo fata ubutunzi bwawe ubugurishe amafaranga ya gabira bakene arashidikanya kuko atagezeyo akumva ko nta handi harutaho burya ni mu mutima niko haba ari kuvuga akavuga atari ko inzu yaje gitaje kugira ngo nzaje mu ijuru ni haba hadahari se akaba barashidikanya ko gushidikanya ni umwanzi wo kwizera akaba aracogwe nyine kwizera kwe kuba kurapfuye n'ispasta bwo sara abantu noneho bitiranya kwize nabo bishingikiriza ijambo ryo kwizera nk'abantu ukumva hari nk'umuntu wenda udashaka kugira ikintu akora akavuga ngo arizeye akazajya wenda yaba ari mu muhanda mbega akaba ari umuntu wiha navuga ngo usa nk'uwiyeguriye Imana cyangwa se wiyeguriye Imana arahareka mwereke hari ikintu cyitwa nazirisme ubunazire ima ku isezerano ry'Imana Imana ikavuga ati ndagutoranije wowe ariko iryo jwi rishobora kuza muri pirate rinaryo nicyo kibazo none ariko iyo rije ari ry'ukuri kakuri Imana ikabwira Samusoni cyangwa Yohana umubatiza ndi kuri wowe ukarya ibyo kurya bitetse uzatungwa n'ubuhura n'inzige zo mu ishyamba uzatungwa n'ubuki n'ubuhura hasigaye ukora umurimo ngo uhamagariye wamamaze ubutumwa bwiza ubwira abayuda bihani kandi weho Samusoni icuma cogoshe ntikikagere ku mutwe wawe weho Samweli ndagutoranije nk'umunaziri icuma cogoshe ntikagere ku mutwe wawe ndagutoranije yari ku isezerano Imana ishobora kugira ibyo ikubuza gukora kuko Imana ishobora kuvugira mu buhanuzi ikavuga ngo weho ntukongere kurya inyama undi ikabwira ngo ntukongere kunywa amata kubera Imana izi ingaruka y'ibyo bintu ku mubiri wawe no ku mateka yawe wenda nimwo abagutega bazakubonera ariko Imana ishaka kukurokora ntuwizi wenda ni kibikoreye ugasanga bamwe ntibarya inyama abandi barya inyama rimwe na rimwe bakabyumva nabi ngo abatarya inyama ni abayobe abarya inyama ni abanyabyaha ariko hari isezerano ry'Imana rishobora kukubuza inyama hari isezerano ry'Imana rishobora kukubuza kurongora hari isezerano ry'Imana rishobora kukubuza gusokoza rikakubwira ngo wowe kubw'umuhamagaro wawe noneho ba bandi batoranijwe mu bunaziri bakabyitirira ubutumwa bw'itorero nibyo wumva ngo umuntu Imana yavuze ngo kuboneza urubyaro ni icyaha ntamenye ko ari we ubutumwa bwiza bujeho akabibwira abandi akajya kubyamamaza amatora agasaba urwandiko ngo aje kubibwira amatora kandi ari ijambo rishobora kujya gutanga ijambo ari we ryaziye kuko wenda yaryumvise navuga ryereswe Imana yamuganirije haba mu nzozi haba mu iyerekwa haba mu guhishurirwa haba mu kurota ni Imana yamuganirije haba mu buhanuzi noneho ntashobore kubaza Imana ngo avuge ngo Mana ngire nte ahubwo akavuga ngo ubwo ngira mutumye hariho kwerekwa akabo no gutumwa bizandukanye uko kwa kabiri akaba byihaye ati ba bandi nabwiraga ngo kurya inyama ni icyaba kampakanya Imana ubwayo yabinyibwire we ni umuhamagaro we n'ubunaziri bwe ku giti cye Imana itagambiriye kubigeza kuri bose kuko rero adafite umwanya wo kubwira Imana ngo nsobanurira ugasanga itorero nuko amatora agiye ayo nuko bagiye bafata ubutumwa bw'umuntu yahawe akabugira rusange kwari ubutumwa generale bw'itorero naho ibintu byagiye bipfira kuvuga ngo Imana yatubujije iki Imana yatubujije iki ubundi iyo umuntu asenga buri wese aganira n'Imana hari inzira z'itumanaho z'uburyo burindwi umuntu ashobora kubonekerwa nka kuriya kwa Aburahamu umuntu ashobora kurota nka kuriya kwa Yakobo umuntu ashobora kwerekwa nka kuriya kwa Daniyeli umuntu ashobora gukoresha ikimenyetso n'igitangaza nka kuriya kwa Gideoni umuntu ndetse ashobora kuganira n'Imana mu buryo butaziguye nka Mose umuntu ashobora kuganira n'Imana mu buhanuzi nka Yeremiya ashobora kuganira n'Imana noneho mu nyandiko zidasobanutse nka kuriya kwa Belushazari inyandiko zikaba zidasobanutse urashobora guhishurirwa nka Yohana izo nzira z'itumanaho ni ukugira ngo abantu baje baganira nayo baba abapagani baba abakirisito bose baganira n'Imana ba Nebukadineza baganiye nayo bakwe bakuro baganiye nayo urumva ko Imana iganiriza abantu bose kandi yabaremeye inzira z'itumanaho Imana yari imuganirije kuba atarabonye inyigisho nyine zibisobanura yibwira ko imutumye ku bantu izo mpamvu uzasanga abantu baje impaka bati njyewe Imana yarabinyemereye ko mboneza urubyaro undi ati mu izina rya Yesu njyewe Imana yarabimbujije buri wese rero uko yahawe akagenda avuga uko yahawe ntamenye ko hari ubutumwa bwe bw'umwihariko naho iyerekwa
atahere kwa pfira ubwo bisobanuye ngo hari umuntu uzazira wenda ko yaboneje yego undi ntabizire bitewe n'impamvu ye ari nkuko ari inyama undi nta ari inyama nuko kuboneza kwemewe hari utabyemerewe ku mana eh nko kuvuga ngo twifate sibyo eh mu kuringaniza mu gice cyo kuringaniza twifate harabi imana itabyemerera none ubwo ngo se twashyira he ibyiciro by'aba bantu bagiye babaho biyise niba naki nabita intuma na intumwa uri kubona nka ba Madam White ba Mireri aba ba Muhammadi ubwo bo siwasanga hari amayereko bageze ku giti cyane amayereko barayabonye barayabonye ariko akaba ari nk'umwihariko none akabeyira ubutumwa bwa bose ni ikibazo gire nka nuza nkawe nka Charlotte Azeruseri yeretswe ko intambara Yesu azagaruka kuri 2028 z'ukwezi kwa 7 1914 urumva kumba ari intambara y'isi izatangira hari ico yabonye ariko kudakura arabyitiranya kandi ushobora gusanga abantu bakibigenderaho muri iki gihe bikomeye cyane nuko ubwo munsi bageze ntaze noneho akaba deception kuzinukwa ako muri mugatabana ko kitwa niba ari intambara ikomeye sinibuka ahantu nabonye bishobora kuba bari barapreshije ngo umunsi runaka biriya mu mirere watangiye ibinero watangiye itoro ry'abadivantiste basenga ku cumwe yavuze ko Yesu azaza kuri 2021 z'ukwezi kwa 3 1843 ntiyaza noneho haba deception nicyo cazanye kwitandukanya ko abadivantiste b'umunsi wa 7 n'abadivantiste b'icumwe ahubwo se bamugandi pasteur none turi kuri iyo ngingo turi ndumva tugeze ku ngingo ya 5 intwari turi ku ntwari z'abizera ubwo wadutandukanyiriza kwizera abo badivaniste b'umunsi wa 7 wenda nubwo ari ikiganiro kizaba ukwacyo nicyo kwacu abo b'umunsi wa 7 aho batandukanira na babandi nyine nuko bagaye bagize deception abo b'umunsi wa 7 bahuye niyo deception yo gutegereza ntihaze noneho rero abatangije iyo muvema y'adivantiste abadivantiste urango bategereje mu kiratina adventus abategereje bose nabategereje ariko akabaho umunsi wa mbere cyumweru ba William Mirere akaba nabi umunsi wa 7 ba Elena White ako bwo ba Elena White bo baracyategereje bose barategereje gutegereza aho bose barategereje nabo bagize deception nuko bari bavuze itariki ntibibi ariko baracategereje asuko saba ari ubuwe pasteur niba umuntu yaravuze ngo ino tariki hazabishyikira kandi bibira yivugira ngo n'umwana wayo yego icyo kintu ntago yigeze akihishura nizo mpamvu kwizera kukuri urufatira ari ijambo ntabwo bashize kwizera kwa biyo tari kimwe izaba barebeye ku ijambo ko hanyo ba benshi cyane iyo batarebeye ku ijambo barayo izo bana vuze ngo urufatira rwo kwizera dabor ijambo imana yarabisezeraje nese ko mbona ko njye numva bavuga ko abantu nkabo ngabo kenshi basoma ijambo ry'Imana cyane kurenza n'abandi bantu oya bibiliya urayisoma ariko itagize umwuka w'Imana kuguhumekera aho ntubyumve kandi none bikagendana n'iki n'irari urabona kuko batuvuze ngo azaza kuri 2021 z'ukwezi kwa 3 1843 bagize na 4 nabo ntibyaba abayeho bagira 1914 bakagenda 8 z'ukwa 7 aba muniste bagira itariki imwe z'ukwa mbere 1980 noneho abagorozi bagira igitari kimwe z'ukwa mbere 2 n'ubuvuga ngo bose ni nkirari ribatwara ariko ugasanga ntayerekwa ry'ukuri rishingiye ku byanditswe byarababa bafite ahubwo agatwarwa n'irari barabyifuza wenda noneho cya byakwa kwifuza akabirota yamara kubirota ugasanga nicyo kizanyije kibazo iyo ni ingingo ya 5 turi ingingo ya 5 z'intwari twumvise ko Mose kugira ngo abe intwari mu byo kwizera ni ugutumbira ingororano azahabwa akirengagiza ibyinshi afite urabona ubutunzi bw'umwegiputa yari umwana w'umukobwa wa Farawo by'ukuri wemewe ariko ntiyabiha agaciro kandi aribyo byinshi kubera hari icyo yari yarabutswe kitari ibyo azahabwa noneho rero kwizera gukomezwa n'iki nibyo tutareba ariko dusa n'abarabutswe mu kwizera nte twumva yuko dufite tukumva ko tubifite ko aribyo bifite imbaraga aravuga ngo
gutuka bamuhora Kristo Yesu byari bimurutira ubutunzi bwagiye Egiputa bari bafite kandi cyari igihugu gikize urumva kugeza kuri urwo rwego bakabwira bati inzu yawe nta gaciro ifite aho bwizera Imana yigurishe amafaranga y'abakene nuko hari ico buri gutumbira abandi batareba bakakwita umusazi ese ubwo hari ikibazo kiba kiharaho ngaho niba tuvuga ko kwizera ni nko gufata ibintu bidahari yego ariko ukemera ko hari ukabyemera ko hari ukuri yego nanone ijambo rigahindukira rimwe bimeze nk'irimo filozofi rikavuga ngo nanone umuntu kwizera kudafite imirimo kuba gupfuye ubwo se aho nka nibita bisobanura ko wa muntu warebye bya bintu atari kubona yego agata atangira gukora ikintu gituma bigeraho ubwo ndavuga kuri iyo ngingo wenda nk'abatunzi muri iki gihe ugasanga umuntu wenda afite ashaka kuzakora business yo gucuruza wenda n'urugero kenkayo akabitekereza akakanya abiri kubira mu bitekerezo bye agatangira kubipanga business akayikora wenda ikazagera higacamo akabakora cyane ubwo umuntu ntazicara akavuga ngo ngiye wese nabigeze ibintu kubera kwizera nabigeze kubera nakoze oya nukuvuga ngo nabizera Imana ibategeka gukoraho ni inshingano ya buri wese wizera kore kandi ya buri Imana yavuga ngo turabasuhuke n'abimukira kwa inose ngo ariko dukorere isi nk'abazayituramo ariko tutazayiragwa numva ngo ibyo kurya byacu tubikorere ubundi hari n'abandi baza mu nzina ry'abanaziri aho ati Kibana yambujije guhinga Kibana yambujije no korora irambwira kandi ngo izantunga kandi ndiho uw'Imana yabwiye by'ukuri ugasanga ameze neza uwiganye uwo ugasanga arasabiriza afite imitwe akoresha ahubwo kukantu hari uwigana ati umbirirwa aragenda gusa bamuhe adakora we ntamenye ko wari isezerano kwizategeka ngo bamuhe noneho we kuko itazategeka atari mu isezerano rye yamwigana akabona ntibyemeye bitakwemera agashaka inzira nonoza uburiganya ngo zibisohoze ashobora kuza akakubwira ati Imana irambwiye ngo umutama ibihumbi icumi izaguhana wahinda umushyitsi ukabimuha akabyita ko bije mu nzira za wa wundi wa wundi we kuko Imana ibirimo igatuma n'ababa yamujanira atanabagezeho biratandukanye ubu ni ukuvuga muri iki gihe turi mu gihe cy'abantu twigana abandi mu mihamagaro yabo mu mikuru atariyo yacu noneho rero Aburahamu Abaheburayo igice cya 18 aravuga ngo Aburahamu amaze kumva umuhamagaro ngo yahagurutse agenda atazi yaje nuvuga ngo mu muhamagaro w'Imana kwizera kwatumye Aburahamu yumvira umuhamagaro arahaguruka agenda atazi yaje nuko burya abonekerwaga buriya utagira iyerekwa wagira gushidikanya ariko Aburahamu yabonekerwaga ibizaba agahuguka atazi yaje ariko akaba azi ko azagezwayo no kuyoborwa Aburahamu yabaye intwari na Mose yabaye intwari ikomeye cyane mu ntwari z'abizera ubwo rero iyo ugize gushidikanya urwanyije kwizera urabona Petero Mateo 15 yagendeye hejuru y'amazi yabonye Yesu abajeho mu nkoko bamwe babanza kuvuga ngo ni umuzimu ariko Petero aramwitegereza abona ni Yesu aravuga ati Yesu ni wowe undi ati ni njye niba ari wowe nanjye tegeka ngendere hejuru y'amazi Yesu yaravuze ngo ngwino Petero yayagendeyeho ariko ntiyareba Yesu gusa ahubwo mu kureba yabona ni kure inyanja ubugari bw'inyanja arebye ni ako bakaba karaje atangira kwitekereza abarebye ati harya iki kintu arebye hatagira iherezo arebye ni hatagira iherezo areka gutumbira Yesu gusa kuko agitumbira Yesu byari byemeye ariko Yesu kuko yaberaga hose icyarimwe abamufasha akaboko abonye yibiye aramuzamura bati yemwe abafite kwizera gukewe kuki washidikanije iyo adashidikanya ariko bakaze nizo mpamvu umwanzi wo kwizera ni ugushidikanya noneho rero ingingo isoza niyo kuvuga ibihembo by'abizera Pawulo yarabivuze muri Timoteyo ya kabiri ibice ni 4:6 kugeza ku 8 avuga ngo ubu maze kumera nk'ibisukwa ku gicaniro igihe cyo kugenda kwanjye kirasohoye narwanye intambara nziza narinzi ibyo kwizera
nuko ngo narabirinze birarindwa kwa kundi bavuga ngo bamwe akavuga ngo ni imirimo abandi ngo nukwizera oya kwizera gufite imirimo niko kwemerwa n'Imana kirekyo wize ugapfa kokanya ni hutsindishirizwa no kwizera na umuntu zabaho urabona bambuzi kumusaraba bari babiri babambwe bari kumwe na Yesu na babambwe ari kumwe mu bambuzi abwira Yesu ngo ko uri umwana w'Imana wakwikuraho natwa dukura ntabwo yaravuze nabi kuko ari ize ubushobozi buri muri Kristo Yesu yarazi ko Yesu ari kubikora ubwende ariko kuko atahishuriye umugambi w'Imana kwaje gusohoza ingingo y'agakiza aravuga ngo kuri umwana w'Imana wakwikura natwa dukura undi aramubwira ngo twe turabambwe kuko twibye twakoze ibyaha biraje none kuvuze ngo adukize kwabambwe ubwo atagira icyaha ki atari byo wabanje kumenya ubaze icazira aravuze ngo njye uzanyibuke ntugaruka mu bwami bwawe nukuvuga ngo bari babambwe bose uko ari batatu kandi bose bagiye kugwa ku musaraba ariko agira kwa kwizera kwemera ibyo adafite ko bitazaba kuko yarazi ko bapfuye bagiye guhambwa ariko ngira kuvuga ngo nugaruka azagaruka ryari se yabwiwe n'iki ko azagaruka kandi ari ku musaraba icyatumye atsindishirizwa nuko yemeye ko ari umunyabyaha ati twe turabikwiye kuba icya kabiri nuko yavuze ati nk'uyu muziranenge se kuki bamushize hagati yacu yemera ko Yesu atagira icyaha ku ijambo ry'Imana riravuga ngo twese twakoze ibyaha twashikira ubwiza bw'Imana ariko dutsindishirizwa n'ubuntu bwa biduhereye ubusa kubwo gucungurwa kubonerwa muri Yesu ni wemera rero kuri umunyabyaha urakizwa icya kabiri rero kuko Yesu atakoze icyaha ntagire n'uburiganya mu kanwa ke ntabe yarakoze icyaha akemera gatukwa ubwo akabyemera kwa ari byo bidutsindishiriza arakizwa icya gatatu noneho yatuza kanwa ke ko Yesu Kristo ari umwami ko azagaruka ikindi aravuga ati nge uzanyibuke abarasindishirizwe uwo ngo ntabwo yavuye ku musaraba ngo yaje mu mirimo y'ubuzima bwa none ahubwo yarapfuye yinjira muri paradizo ni ukuvuga ngo iyaba ari uwo kuvaho ngo akomeze abeho yarasabwe imirimo kuko ntiwasabwe imirimo utabarabayeho umuntu rero amaze gukizwa nizo mpamvu bavuga ngo umukore mwere imbuto zikwiriye abihanye niyo ya mirimo yo gukiranuka dukora turangije no kwizera ese pastor gusa hari ibintu byaba bicurikwa noneho niba abantu batwigisha mu nsengero zitandukanye ntabwo mvuga ngo urunguru batwigisha yuko cyane cyane gufata amafaranga ugatanga mu rusengero ugakora imirimo mu rusengero nibyo bakunda gufata cyane nyine kari iyo mirimo ariko ntabwo babwira abantu ngo kuza guhindukira kwigisha njye nkunda kureba cyane cyane ujye usanga cyane gutura amaturo ibya 10 nibyo bintu biza imbere cyane cyane giseke cyo kuza gufasha abakene n'izindi gahunda kiza habanje kuvaho amaturo yo mu rusengero ubwo se ibyo bintu nibyo byukuri ya bibiliya iravuga ngo ituro ry'icya 10 mu gutegeka kwa kabiri bice 12 murongo wa 28 29 hari amategeko yo gutanga icya 10 n'amaturo akaba n'amategeko yo gukoresha icya 10 n'amaturo rero usanga kenshi abantu bareba uburyo abantu batanga icya 10 n'amaturo ntibareba uburyo hubwo icya 10 n'amaturo bikoreshwa hari aho babireba ariko nuko byababuza wende inyungu kuko ijambo ry'Imana rivuga ko icya 10 gisangira abantu bane yari icya 10 cy'ukuri gisangira umutambyi kandi umutambyi wemere kurya ku icya 10 nuwarahiye ko atazagabana kuri gakondo yase gutegeka kwa kabiri ibice 19 no kubara 18:20 nuwarangije gusinya ko atazagabana kuri gakondo ya se niwe ubereye kurya icya 10 ayo ni amategeko y'Imana gakondo ya se gute nk'uko ababene so gihe bazagabana iwanyu avuka iyo wemeye kuba umutambyi ntuja kugabana nabo nizo ibyo bintu byari bikorwa mu bapasiteri oya ndi kuvuga nti icya 10 cy'Uwiteka abantu babona umugisha kandi ni itegeko ry'Imana ariko nuko itegeko barishyira ku bagitanga ntibashira itegeko ku bagikoresha naho gusa na wundi kirenge nzi wundi si gitangirwa abagikoresha nyine gitangirwa abagikoresha ariko uburyo bagikoresha none si kwavuga ngo icya 10
umutambyi asangire n'umupfakazi asangire n'imfubyi hasengera asangire n'umunyamahanga utagira gakondo aho hantu ese barabyubahiriza ese ko bongera bagahindukiza bakazana noneho icyaba kene nyuma oya amaturo niyo yarashinzwe ubunda hari amaturo akaba ni cacu urubango niba ari cacu nigishitse kigomba kugabana ubarahiye ko atazagabana kuri gakondo ntagira umugore ucuruza n'ukuvuga ngo agomba gutungwa n'abarewi gusa n'abakristo rero banone bazi ko umuntu adakora adacuruza bakaba bazi ko yarahiye ko atazagabana kuri gakondo yase abakristo bakimuha nta kibazo kandi muri iki gihe hasigaye harimo abapasiteri bafite amabizinesi atandukanye ngo nyine nibyo binyuranije n'inshingano y'ubutambyi agasangira n'umupfakazi agasangira n'imfubyi agasangira noneho n'umunyamahanga uhasengera uri iwabo utagira gakondo muri icyo gihugu noneho rero amatura asanzwe n'ay'abakene birazwi kuko hari abavuza abapfakazi n'imfubyi ntabwo bavuza abakene bavuze ngo azasangire n'umupfakazi n'imfubyi ariko umupfakazi wese si umukene kandi n'umukene wese si umupfakazi urumva ko barangije kubitandukanya neza ukiriye muri uko kuri Imana itera bati habwa umugisha kandi uzabona n'ubugingo buhoraho ese pasiteri tugendeye kuri icyo kintu gira ikintu tutandu wenda udusobanuriraho ibi bintu byo gutunga niba ari uko nguko icyacumi gikomba gukoreshwa none ibi bintu by'uko hari amatorero agiye afite ibikorwa remezo runaka amahoteli nyine byinjiza amafaranga ibyo byo nyine bisobanurwa gute oya ipfa kuba atari iy'umuntu umwe muri bo akaba ari iy'itorero aho biremewe kugira ngo yongere umusaruro n'uwo mutambyi nyine abona agashimo kagaragara na kwa gufasha abakene kwiyongera icyo gihe ni byiza ni ukuvuga ngo ntabwo ari sije turiho ariko ni ukugira ngo tuvuge ko itegeko ryo gutanga icyacumi ni iry'uwiteka bagomba gutanga amaturo n'icyacumi ahubwo icyo basigaje kureba ni uburyo babikoresha nicyo basigaye nabyo kwigaho nibabitunganya imana zawe umugisha kandi bari n'ubugingo buhoraho noneho kwizera iherezo ryo kwizera Pawulo yaravuze ngo narinzi ibyo kwizera kwanje ibyo narizeye byose narabihawe apfukanye imbere y'umwami Agripa yaravuze ngo nicyo gituma mbabazwa nsya nyamara singira isoni kuko nzo nizeye uwariwe kandi nzi neza ko abasha kubiha iki kibitsanyo namubikije kugeza urya munsi azagaruka mu bwami bwe ni ukuvuga ngo kugeza ubwo Yesu azagaruka twizere na Pawulo yaravuze ngo twizere kuko tuzi neza ko abasha kubitsa kutubiye kurinda ikibitsanyo twamubikije kugeza urya munsi twizere kugira ngo tuzahabwe ubugingo buhoraho twe gusohoza rya sezerano rivuga ngo uwizera wese akabatizwa arakizwa ariko utizera azacirwaho iteka twe kuzamumashirwaho iteka ahubwo twizere ko Yesu azagaruka mu bwiza bwe kandi noneho tukimana nawe ingoma y'iteka ryose murakoze mu izina rya Yesu Kristo amen Pasite urakoze kutwigisha ayo masomo numva hari n'ibindi byigisho byinshi numva tuzakomeza gukora bitandukanye kuko hari ibintu byinshi dufata ukuntu kutari ko ndumva murakoze numva wenda watanga adresse n'ubundi nk'uko bisanzwe z'abantu bashobora kubakurikira inyigisho zacu kuri channel ya gusenga everyday abashaka kubona n'izindi nyigisho z'ubundi bwoko mwareba nimero ya telefone WhatsApp 0768 9 0 0 7 6 6 2 0 naho igendanwa ni 0 7 8 0 7 3 5 0 7 8 3 5 0 Imana ibahe umugisha naho ubutaha murakoze gusenga everyday gusenga buri munsi nusenga uzanesha nunanegwa gusenga uzaneshwa senga